hari hari abakunzi ba minisitari duhinga ativi nk'uko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu reka amakuru yacu tuyahere mu gihugu cya nk'uko ubwo umutekano ari mukeya ndetse bikaba bivuga ko jean piyeri bemba ubu ngubu yaje gushyikirizwa ubutabera ndetse bikaba bivuga ko jenero muhozi uyu nguyu akaba ari umusirikare ukomeye mu gihugu cya eo mu gihugu cya uganda ndetse akaba ari umusirikare wo muri pideyefu ndetse ubungubu akaba yaje kugira icyo afasha ku mutwe wa emu makumyabiri na gatatu ndetse bikaba bivugwa ko ubungubu agiye gutera intambwe ikomeye cyane muri uyu mutwe ndetse kimwe nk'uko muyize gatumbi nawe akomeje gukataza ndetse akarengera ubuzima ndetse akanavugira abasanzwe bavuga ururimi rw'ikinyarwanda kimwe nk'uko nta kijya gihinduka reka tubanza tubibwira hasi gahundi tugenda gatanu kuri gatanu nabundi ubagezaho amakuru n'imisitari john d kimwe nk'uko nta kiyagendwa kuri Mr john TV tivi asigaye ubundi reka amakuru yacu tuyakomereze mu gihugu cya Congo kubwo umutekano wawe ari mukeya ubwo umuperezida wa Congo buralzavire yabonanaga na perezida w'u rwanda mu gihugu cy'u rwanda ari nayo mpamvu perezida kisakadi byaje kumubabaza ndetse akavuga ko byanze bikunze atigeze yishima mu kubona ibingibi byose ndetse bikavuga ko ubungubu ibintu bita ngiye guhindura isura mu gihugu cya kongo ubwo perezida kisekedi yari yiteze uyu muperezida wa kongo burazavile ariko wika bikanga bikaza kuba ngombwa ko bihindukana ndetse bikaza kuba ikibazo gikomeye cyane ndetse ubukuriza isaha ubu emu ikaba imaze kugera mu gace ka iguma ndetse ubu ngubukuri izi sa ibintu bikaba bimaze kuba nzamba igisirikare cya updf kikaba kigeze ku butaka bwa kongo kubohora ndetse no kuzana abaturage barimo bazira ubusa kimwe nk'uko ibintu biba bimaze kuba nzamba kuva uyu muperezida wa congo brazavire yagera mu gihugu cy'u rwanda ubu kuri izi saa n'uko ibintu bitari kugenda neza ubu aho bari kureba na bugwe ubu mu byo twari twiteze muri iki cyumweru n'uko twari tuzi y'uko ibihugu batari kumvikana rumwe ko ari igihugu cya uganda ndetse n'icya cy'u rwanda kikaba kibaye icya gatatu ku Brazzaville mu kutumvikana kwa gisekirite bitewe n'uko yaba yagize uruzinduko rw'iminsi itatu mu gihugu cy'u rwanda ari nabwo amashusho yagiye agaragara ndetse agacicikana hose ari mu gihugu cy'u rwanda ari kumwe n'uyu perezida ariko perezida ya bikaza kumubabaza ari nayo mpamvu yaje gufata imye ibyemezo ndetse n'imyanzuro ko hari igihe baba bari kugambana guganira ngo igihugu cye kikaba cyategwa kandi kizira ubusa aya ni makuru tugiye kubagezaho kuri izi saha ubona washidikanya ko ibintu bimaze kurenga kamere ndetse bikarenza n'urugero ndetse bikavuga ko ubu ngubu mu gace kayiguma ubu intwaro zamaze kuhagera zimwe zikomeye cyane ndetse bazakoresha barimo bifashisha mu kwitabaza umutekano ndetse ubu muri bugana nabo bakaba baranyuze kuzigezayo ariko ibi ngibi mu makumyabiri na gatatu ikaba itarigeze igira ubwoba habe na gatoya ndetse ubu kuri izi sa ibu ibintu bikaba bimaze kuba gatereranzamba ndetse ubu ngubu ibintu bikaba bimaze kuba

tv imwe bw'icyo musabwa no gukora sabone cyangwa se sabusukurayibo sheya komedi hasi gabone tukagenda na ca na kwa ca kimwe nk'uko tugendana uko bwije n'uko bukeye utibagiye gukanda kuri ka kazu ngo buri kiganiro cyose twa parodingi kigiye kibageraho ca na kwa ca none wa mwana wanyu nyumusa mariane utarasamanya icyaha ndetse akabaho yitoreje ku buryo utapfa kumenya ibyo atekereza cyangwase se n'ibyo abasha kugaragaza kimwe nuko utapfa kumenya ubuzima bwe ayandi makuru tugiye kubageza nuko efdereri na faridese ubungubu byageze ku kurugamba kumusozi wa kawusa ndetse bikavuga ko ubu bagiye gukora cyane birenze kwemera ndetse bikavuga ko ubu bagiye guhindura izindi migwanire ndetse bakavuga ko ee munini bagiye kwikubita inshuro nyinshi cyane kimwe nk'uko ubu nabo biteguye kimwe nk'uko nabo baryamiye amajanja ndetse bikavuga ko ubu kuri izi saha ibintu bimaze kurenga urugero kandi kimwe nk'uko mu gace ka kabusa ndetse no mu gace kabonagana izi ngabo za ayo pedeyefu zimaze kuhagera zikaba zigiye guhangana n'izi nyishyamba za adiyefu ndetse na za nyatura zose ubu rero ikizwi cy'isirikare cya ayo kikaba kigiye kwifatanya n'umutwe wa makumyabiri na gatatu byihuse cyane n'akwirirwa batinzamo general muhozi akaba nawe ubu iziisaha tuvugana yabashije kubonana na soruta makenga bakaganira ku kibazo cy'uyu mutekano w'abaturage bari kugenda bahura naho mukeya ariko bakaba baje kugirana ikiganiro cy'amasaha nk'abiri ari nayo mpamvu ibi byose byaje kuba urugamba rukomeje ariko kubera ykokoari abajenerayi bakomeye bakaba bari kuruyobora bo bagira icyo bumvikana ku kibazo cy'umutekano nk'uko bisanzwe ayandi makuru tugiye kubagezaho ni uko ingabo za adf uyu akaba ari umutwe waturutse mu gihugu cya uganda ndetse kikaba cyarasize gikoze amahano kimwe nk'ingabo za fdr nazo zo zikaba zaraturutse mu gihugu cy'u rwanda asigaye bikaza kuba ngombwa ko Baza kubaha za ku bakavuga ko ni muka muri iki gihugu cyangwa se mu bihugu bavuyemo bazabazwa amakosa abakoze yuko uwo bazasanga atayafite azasubira mu buzima busanzwe kandi n'uwo bazasanga ayafite azabihanirwa cyangwa se asabirwe imbabazi bitewe n'ikosa yakoze ndetse ubu ngubu ibintu bikaba bimaze kuba agaterera nzamba izi ngabo kimwe nk'uko zaje guhuza na perezida kisekedi zikabasha kumugwanirira mu buryo bumwe cyangwa se ubundi bikavugwa ko ubu bintu bimaze kuba aga tereranzamba kuri iki gihugu cya congo ndetse ibintu bikaba bimaze guhindura isura ikomeye cyane hagati y'ibi bihugu uko ntibibabwiye ubu hakaba hamaze gutangazwa ibihugu bitavuga rumwe n'igihugu cya congo tukaba twababwiye ko ari congo burazavire nayo ikaba yiyongeyeho ndetse n'igihugu cya kenya utavanye mo n'igihugu cya uganda n'icy'u rwanda ko bitari kubasha kuvuga rumwe reka amakuru yacu tubashe kuyasoreza hano yari misita joye ndabwiye bw'icyo musabwa no gukora ibyo twababwiye ahasigaye ubundi tukagendana ca no kwa ca kimwe nk'uko duhari ku bwanyu mudari ntacyo twakora turaza kubazanira ayandi mashyashya